tugiye kuganira kuri while loop. While loop uhera kuri initialization, ugakurikizaho condition, ugakurikizaho statement, ugakurikizaho incrementation. Initialization ni iki? Ni ukuvuga ngo int a ingana na rimwe, ni ukuvuga ngo loop yacu igiye guhera kuri rimwe. Condition ibanzirizwa n'ijambo while, ugashyiraho loop wifuza ko iri bugarukire, loop igarukire ku 10, ugashyiramo ibyo wifuza gukora hano mo imbere, nibyo twise statement. Statement ni ibyo ugiye gukoramo imbere muri loop. Ugakurikizaho incrementation ni ukongera cyangwa se ukadecrementinga ya variable yitwa a. Noneho loop yacu ikaba irarangiye. Tugiye kuyikoresha muri porogaramu turebe ukuntu icyo biza gutanga. Ufungura ya application yacu, ukaza kuri Java application new, ugahitamo Java class, tukoresha while, ugashyiramo ya function main public static void main string mu bwoko bwa array. Tukoresha while loop, twavuze ko duhera kuri initialization ni int a ingana na rimwe, loop yacu ihera kuri rimwe. Tugakuzaho condition loop yacu igarukire kuri 10. Noneho tugashyiramo ibyo tugiye gukora, tukabishyiramo hano mo imbere. Tugiye kwempurima rimwe kugera ku 10. Kwempurima rimwe kugera ku 10, twempurima a, tugakurikizaho ikintu bita incrementation, icyo gisoza porogaramu ya while. Tugiye kureba ko igisubizo koko kiza kuza kimeze nk'uko twabitekerezaga. Urabona ko bije bibara rimwe kugera ku 10. Nuko while loop ikoreshwa muri Java. Murakoze.